uburo ikanobetse n'ibigori akaba ari byo bihingwa biboneka hano iwacu reka baze gufatanya badufatishirize ariya mashyiga maze baduteke uriya mutsima kandi batangire bakabone ibintu byiza cyane Bwana tupe jikoni mbachine nyere Ya,
urebe ko ari byo utaragenda reka nsabe umuryango wacu umuryango wa Karenzi umuzi w'iganza mwese ushimire Bunyoro nagira ngo asigaye ubu ugendiza abana bakwiye twe tukizana iruhande tuganire dusaba uriya mugabo ntiyagamba ari gusa Imana iguha umugisha cyane urebe ko nta jambo hari icyanditswe kivuga ngo ntimugahembwe ubuntu bw'Imana kugupfusha ubusa nanjye uyu mwanya sinawupfusha ubusa muvandimwe kandi inshuti Gerardi n'umuryango mwiza mubereye ku isonga mu izina ry'uyu muryango mugari wa Karenzi ndetse no mu izina ryanjye bwite dufite umunezero dufite amashimwe ndagira ngo tubashimire cyane ntabwo twabatunguye twarabateguje ariko tubashimiye uburyo mwatwiteguye tubashimiye urukundo tubashimiye urugwiro tubashimiye ikaze mwaduhaye tubashimiye ibyicaro byiza tubashimiye amazimano meza by'umwihariko mushimiye uyu mwanya umpaye kuko numvaga nanjye mfite ubwuzu bwo kugira icyo mvugira imbere yawe Imana ibahe umugisha rero muvandimwe mu gihe kitari kera mwigeze gutera intambwe bisanzwe mugaruka mu muryango wacu byabaye kugaruka murahasanzwe mugarutse mwongera kutubwira amagambo meza ari nayo asanzwe aranga imiryango yacu amagambo y'urukundo mutubwira ko mwongeye kwenga ukundi mugenzi n'ukongera kuko mufite abageni benshi cyane iwanyu kandi natwe dufite abanyu benshi ndetse ni na gahunda izakomeza kugeza Yesu agarutse nk'uko indangagaciro z'umuco wacu rozi bitwemerera kandi natwe tubyemera mudusaba irembo ry'umugeni dusanga mwujuje indangagaciro zose zituma mutasubizwa inyuma kandi icyo mwaza mudusaba cyose mutagisiga tubemerera irembo ry'umugeni mudusaba gutanga inka y'imfatarembo turabibemerera murayitanga turayishima murishima murataha ntabwo byatinze ko muri intore mu biranga intore harimo no kutazarira murongera muraduteguza turabitegura muraza mudusaba umugeni umugeni turamubaha mudusaba ko tubakosha turabakosha muradukwera mudukwera inka nziza kandi nyinshi nk'uko bisanzwe murongera muraduteguza muragaruka murategutse duhana amasezerano y'uko uyu munsi itariki 5 z'ukwezi k'Ukuboza 2020 ndetse muri aya masaha tuzabagezaho umugeni twabahekeye muvandimwe rero nk'uko ubizi mu ndangagaciro ziranga imfura ziranga intore nubwo ari nyinshi cyane ariko isa n'izihagarariye nuko aho imfura zisezeraniye niho zihurira kera baravugaga ngo ihatanze indi irahanambira ubwo Imana yahinduye n'amateka ihatanze indi irayihamagara nabwo bakavugana rero umunsi n'uyu tariki n'iyi amasaha n'aya twabahekeye umugeni mwasabye kandi mwakoye ndagira ngo rero musabe bose uhindukire urebe ibumoso bw'umuhungu wawe ibumoso bwe mwasabye niwe mwakuye niwe mwategekeje ikindi urabizi ntabwo dushobora gukora amakosa ngo tubahindurire tubahekere uwo mutasabye yewe n'uwakwibeshye uriya muhungu wawe yaba yabihakanyije ntabwo yaba anezerewe kuriya abantu bamuhekeye watakunze rero icyo nenda kuvuga nuko uyu mugeni tubahekeye twe nk'umuryango turanezerewe cyane tunejejwe nuko uyu mukobwa uyu mugeni tudashidikanya kuyiwabo kandi agiye iwabo
ibyo biremezwa na banyirasenya asanze wanyu ahasanze bakuru be ari isanze ibyo ni umunezero kuri twe kubera yuko twari ababyeyi avuye mu maboko y'ababyeyi ajya mu yandi y'ababyeyi kandi beza turanezerewe biradushimishije kandi izarubaha mfite ibyiringiro nashingira ku burere twabahaye bw'imiryango bavukamo nkashingira ko bamenya Imana ari bato bakamenya no gusenga ndetse hari undi mubyeyi mukuru natwe tubyaye witwa Leta ufite icyicaro gihoraho ku murenge nawe yabahaye impanuro hari ababyeyi bandi bafite babarera mu buryo bw'umwuka nabo babahaye impanuro hari abakozi b'Imana babihamagarira nabo babahaye impanuro n'uyu munsi bazibonye ibyo byose iyo ubiteranyije nk'uko ushobora guteranya rimwe na rimwe bikabyara kabiri ibyo byose ubiteranyije birabyara umugisha mu rugo rwawe kandi rukaba urugo rwiza urugo runejeje Imana rukanezeza natwe ababyeyi reka mbifurize kubyara abahungu n'abakobwa ariko bashoboye kurema hanyuma bagatunganirwa bakagubwa neza hanyuma Imana yabaduhaye nabo ikabaha kuramba ikazabereka ibirori byiza bibanejeje nk'ibyo batweretse igihe bazaba nabo bageze aho tugeze aho cyo ni icyifuzo kandi nzi ko tugihaye Imana yumva rero muvandimwe nta bindi byinshi nta gushidikanya abana bacu Imana igiye kubakira urugo runejeje murakoze cyane hari akandi kanya ndaza kongera muri amakanya ndakavugamo amagambo ngira ngo yaba nka kimwe cya 29 cyayumvise arabari magufi cyane ndabashimiye bana beza muri imfura zivuka ku zindi Imana ibahe umugisha muzakomokweho n'urubyaro rwubaha Imana umugabo nta kintu yavuze kitari cyo kugenda umwenyine mu makuri kuko yavuye mu muzi arazageraho kugira ati niba umuntu se yakwibaza wakwisubiza ni ukureba ibyo yavuze byose ariko noneho reka nguruka mbere y'ihamba ndabona nacyuba umunsi nuyu ni nk'urupfu ntiwisubiye umuhirwe ubona nkusubirayo kugusaba uriya muhungu
Thank you.
umuryango wa Rutaremara niba bahari twese reka dutambuke ke cyaje kubashimira imisako za ibiganza mutambuke mushimira ababyeyi reka ababyeyi babasanganire turacyari ku mpano abageni bacu banze guha imiryango ku mpande zombi ziraza gukurikirwa n'impano z'ababyeyi ababyeyi bakira impano nziza y'abana babo mfite umuvandimwe wanjye witwa Jackson uwo ni Inosa atazi gutambuka nawe tumuhe impano twamuteguriye muri iki gitaramo Jackson tambuka wakira impano y'umuvandimwe ari kumwe n'umukunzi we Ababyeyi rero nshuti n'imiryango abamaze gutegura impano mwayishyira hafi kugira ngo tubakire muri iki gitaramo mutange impano batanze reka twumve ijambo ryiza bateguye biherekeza impano murakoze abantu bahaye impano irimo amata barishimira kutazakoraka mu rugo rwabo harimo impano nyinshi harimo imbuto umwana wanjye umugabo nava mu kazi kumwakiriza ntakabura amata ku meza ntakabura icyayi harimo amajyani harimo ibirungo by'umutekera biryoshye harimo amavuta meza ya erayo ni ubuzima imbuto ni ubuzima bityo bifuriza umugisha w'ababyeyi imana ibambere n'imana urakoze bana banjye ababyeyi barakoze impano nziza kandi iherekejwe n'amagambo meza y'urukundo no gusobanura bimwe biri mu mpano nziza bafite reka tumwumve mu magambo makeya gucunguza uburyo mwese turishimye cyane ku bwa Inosa Inosa yatubereye umuntu mwiza twanasenganye Inosa yitanga cyane ubu ngubu kabisa bari umuntu mukuru cyane noneho tuzi twemera ko turuse mu rubyiruko twasenganye kandi tunejejwe n'ibi bintu by'umunsi wa none Inosa Imana iguhe umugisha na madamu wawe kandi mubyare umworoke Imana iwe umugisha kabisa turishimye cyane amen murakoze cyane rero ni urubyiruko rwiza rwaturutse i Kavumu hari indi ntwari Jackson hari impano yateguye reka tumurarike mu gitaramo hari indi ntwari Jackson impano yateguye nawe reka tumurarike reka atinde rwose byamusabaga kwikura kure bikamusaba kwitegera
imana ishitse rwose reka kuruhaga bw'ibyuma muze kwitsa twumve umuvandimwe wa Inosa impanuro yateguye ziherekeje iyi mpanuro umuryango wanjye umuryango wacu ntabwo ari twe babiri hano ariko turawuhagarariye uyu ni umukobwa wanjye w'imfura uhagarariye rero abandi badahari iyi mpano twayipfundikiye nk'umuryango tuyikunze kumva ikwiye aba bana bacu ndabizeza ko nimuyifungura namwe muzishima ibashyikira
bavandimwe Gerardi akani kakanya ndabashimiye kuzirikana ikakanya nabasabye kugira ngo ngere ngere cyo mvuga kandi mu magambo magufi ndabizi muri intore igitaramo cyanyu ntabwo kijya gisoza kandi ndi mukuru mu bo twazanye ariko nanye mfite abakuru bakomeye turi umuryango mugari ntitwaje twese bambwiye bati rero mugiye mu muryango dukunda mugiye mu muryango w'intore batariko ntabwo turi buryame mutaje ngo mutubwire amagenzi ibirori mwagize kugira ngo natwe dufatanye kunezerwa twabyemeye kandi tugomba kubikora ndabizi rero ahangaha naho mwakirira abashyitsi ariko aba bana mugomba kubafata aho mwabubakiye turifuza kugira ngo mutugeze mu rugo mwabubakiye natwe tubagire nk'ababyeyi bagenzi banyu ejo nituza gusura Diane tutazaza tuyoboza cyangwa tukagaruka ibyo rero birajyana n'uko mumenyeshe ko tutari abashyitsi bari burare ntabwo turi burare hari igihe twarahira n'igihe tuzarara ariko uyu munsi gahunda si yo kurara ikindi hari ibihe dusangiye twese hari amasaha ntarengwa abantu bagomba kuba bari mu nzu twifuza ko ayo masaha nayo yagera twageze mu rugo tugasoza n'ubutumwa ndagushimiye rero kuko ntakugira indi ntebyiri mu kanwa ndabizi icyo twagusaba cyose utakitwima kandi natwe tukizera ndagushimiye rwose cyane cyane uruhurira mu buzima twagereye uyu munsi ukaba wanatekeye umutumiza ku mubiri none rero ibyo bisaba ndabikubwira reka nanjye nishyize umwanya wawe nuko ntabwo ntabwo byagenda ubu rero bisabye ko nakwereka ko bakiri abana kandi n'ubundi tuzagira n'umuganga hari bake mu bo mwazanye unyemere nze kuzigaho mbivugeho abo ngabo bake mu bo mwazanye bose ndakwemereye niwe buri kumwe gatoya abana turi kure tuboherereye mu rwabo tubasangiye urabinyemere ndabikwemereye rwose kugira ngo ujyeho muri mutoni natukore tugere ku musaruro ndagira ngo rero muri aka kanya mbwire n'abatabizi kuko umuryango wacu uriya tugukundiye ukadukundira sinakwereka aho twubakiye abana gusa ko tukubakira se twemeje no kubumbakira kandi dusigamye wanditse tukubumbakira tukubumbakira tutihute ejo mwere abenshi mu bantu bari n'impamba muri bahaye noneho bahaye noneho nyemere bakeneye uramutse ntabwo nawe mfatirira na mugore ndetse wakurikiye abana hariho kuko maze musubije tubabwirire tubishimire hanyuma mujyi wanyu tuze kubasanga uyu mukanya ababyeyi barakoze nibyo koko iki gitangiriro kigira neza witeka imana yacu umwungeri w'ubugingo bwacu imana igira neza ibihe byose tugushimiye ko watubereye mwiza ukatubera imana yo kwizerwa tugushimiye ko abakwizera bakakwiringira utajya ubakoza isoni tugushimiye uyu munsi mwiza waduteguriye tutarawumenya kandi aho tuwumenye ukabana natwe turabigushimiye tuguhaye icyubahiro nk'imiryango wawe.